Ndabasuje mu mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda kandi tunababwira ko abari badukurikiye bakurikiye umuhango wo gutoranya mpinga ibikorwa byo gutoranya mpinga y'u Rwanda n'ubundi mukanya biza gukomeza ariko mwamubikurikiye kuri channel yacu ya kabiri ya Kesitu ariko reka tubanze tubagezeho amakuru yibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuri uyu wa gatandatu yakiriye muri village Urugwiro ministre w'ububanyi n'amahanga wa Angola Teta Antonio wari umuzaniye ubutumwa bwihariye bwa Perezida mugenzi we wa Angola naho kuri uyu wa gatandatu i Kigali ho hateraniye inama ya gatatu y'umuryango Pan-Africanism Movement ishami ry'u Rwanda aho bize ku cyakorwa ngo uyu mugabane wa Afurika ukomeze gutera imbere kandi unigenge kurushaho naho intumwa 12 zo mu gihugu cya Centrafrica zagiraga uruzinduko hano mu Rwanda rw'akazi rugamije kwiga uburyo bwo gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare barusoje none bahaye ikaze ku makuru arambuye duhere hano mu Rwanda aho Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuri uyu wa gatandatu yakiriye muri village Urugwiro ministre w'ububanyi n'amahanga wa Angola Teta Antonio wari umuzaniye ubutumwa bwihariye bwa Perezida mugenzi we wa Angola Joao Lorenzo ubutumwa buri ku rubuga rwa Twitter rw'ibiro by'umukuru w'igihugu buvuga ko intumwa ya Perezida wa Angola yazanye ubutumwa bukubiyemo umubano w'ibihugu byombi ndetse n'ibibera mu karere bakaba aribwo ubutumwa rero bazaniye umukuru w'igihugu muyandi makuru abasesengura birebana n'ubukungu baravuga ko umubare w'abaturage ba Afrika basaga miliyari imwe na miliyoni 200 ari inyungu ikomeye cyane cyane kubirebana n'isoko ry'ibyo by'uyu mugabane ukenera ibyo rero nibyo bavugiye mu muhango cyamunama ya gatatu y'umuryango Pan-Africanism Movement yateraniye hano i Kigali bakavuga ko uyu mubare rero ushobora gutuma Afrika igera kure reka ibindi tubaze mugenzi wacu Jean-Claude Mutuyezu afatanyije na Eugene Ndayisaba ubwo yatangaga igitekerezo cye mu kiganiro kirebana n'uruhare rwo kwishyira hamwe kw'abanyafurika mu guharanira iterambere rirambye ry'umugabane umunyarwanda Dr. Donald Kaberuka wigeze kuyobora banki ya Afurika itsura amajyambere yashimangiye ko ishyirwaho ry'isoko rusange rya Afurika ari umwe mu myanzuro itanga icyizere mu iterambere rirambye ry'uyu mugabane bityo ngo ibihugu bya Afurika bikwiye kubyaza amahirwe y'isoko ririho abaturage basaga miliyari imwe na miliyoni 200. Once we integrate the economies, we can then create a large zone of opportunities for jobs. Mu gihe twahuza ubukungu bwacu byakongera amahirwe yo guhanga imirimo bikanazamura umubare w'abashoramari. Isoko rusange rya Afurika ntireberwe gusa mu gufungurana imipaka, ahubwo ibihugu bya Afurika bikwiye kuvanaho inzitizi zose zituma ubucuruzi butihuta. Ni ngombwa kumva impamvu yabyo. Ubukungu bwinshi bw'ibihugu bya Afurika bubarirwa muri miliyari 10 z'amadolari nubwo hari ibihugu bike birengeje iyo mibare. Hakeneye gushyiraho urubuga rukurura abashoramari abantu bakareka gutinyana aho bamwe bavuga ko bahomba abandi bakunguka nyamara usesenguye usanga mu gihe kirambye buri wese yungutse. You'll be the loser, somebody will be the winner. The long term shows that actually we are all winners in the long term. Zimwe mu ntego z'ingenzi z'umuryango uhanira agaciro ubufatanye n'iterambere ry'abanyafurika Pan-African Movement ni ubufatanye mu gushaka ibisubizo bivuye mu mwimerere w'abanyafurika ubwabo no kurandura imyumvire yashyizwe n'abakoloni kwirebana n'uko abanyafurika badashoboye nyamara hari ingero z'iby'abanyafurika bakora birimo ibirebana n'ubukungu n'ishoramari kubungabunga umutekano n'ibindi aha niho perezida wa komisiyo y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe Musa Faki Mahamat ahera yerekana ko ntacyo umugabane wa Afurika utageraho grâce aux nouvelles technologies qui ont transformé le monde et donc vous avez une totale maîtrise l'Afrique sous votre impulsion nimushingire kwikoranabuhanga ririmo guhindura byinshi muri iki gihe bizatuma Afrika yacu yagira iterambere kandi ryihuse mwikure mu mutwe ko Afurika ari ubukene inzara guhutazwa ibyibanze uyu mugabane urabifite kugira ngo ubashe kuzamuka igisigaye akaba ari ugufata umwanzuro kuko n'ibitarakozwe n'abababanjirije mwabigeraho nimufatire urugero ku Rwanda aho Perezida Paul Kagame yarugejeje ku rwego rutatekerezwaga uhereye mu 1994 nimwigira ku bufatanye bwa Afurika muzahindura byinshi kuri uyu mugabane tel que vous le prenez dans ce congrès. Mu nama ya gatatu ya Pan-African Movement ishami ry'u Rwanda
umuyobozi mukuru w'uyu muryango mu Rwanda Musoni Protais yibukije ko kwigira kw'abanyafurika ari kimwe mu byafasha abatuye umugabane kugera ku ntego z'icyerekezo wihaye cy'iterambere rirambye mu mwaka wa 1963. It is our brief at the Rwanda chapter that Africa Agenda 2063 Pan African Movement ishami ry'u Rwanda dufite umukoro ko tugomba kugira uruhare rugaragara mu gutuma icyerekezo 2063 cy'iterambere rya Afurika kigerwaho. Kubishishikariza abaturage ni ingenzi. Turasaba ko iyi ngingo yashyirwa muri gahunda y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe kugira ngo buri gihugu kibe gifite urwego rukora neza kandi sizabona ko ifite umufatanyabikorwa nyawe. Gutegura iyi nama byabaye ku bufatanye bwa Leta n'abikorera. Umurage w'ishami ryo mu Rwanda wo kwigira watumye ibyo twatekereza nka Leta n'abikorera bishoboka. Made a strong private and civic public partnerships possible. Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Habumuremyi Augustin wahagarariye Nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri iyi nama yashimye abagize igitekerezo cyo kwishyira hamwe kw'abanyafurika guhera mu myaka ya kera, anatanga urugero ku Rwanda rukomeje korohereza abanyafurika bifuza kurukoreramo cyangwa kuhatemberera. Developing Africa will depend on the contribution of all Africa. Guteza imbere Afurika bizashoboka ari uko buri wese akoranye na mugenzi we. Ubwo guha agaciro imikoranire biri mu ntego z'icyerekezo cya Afurika 2063 biri kandi no mu murongo Rwanda rwatangiye wo guhaviza abanyafurika bose baruzamo. Tuzakomeza gukora byinshi kandi dukorana n'abandi, dukora cyane kugira ngo tugere ku iterambere rirambye kandi ritagira umunyafurika riheza. To achieve development that is sustainable and inclusive driven by African citizens. Pan African Movement ishami ry'u Rwanda yabonye icyemezo cyo gukora mu mwaka wa 2015 kimwe mu by'uyu muryango shyira imbere mu gukangurira Abanyarwanda n'Abanyafurika muri rusange kwishakamo ibisubizo binyuze mu bufatanye bwabo. Muri kongere ya gatatu y'iyi nama ya Pan African Movement ishami ry'u Rwanda hanatowe komite nshya izayobora uyu muryango mu myaka itanu iri imbere. Hanemezwa gahunda y'ibikorwa by'umwaka wa 2022 kugeza 2024. Jean Claude Mutuyeyezu I Kigali. Urakoze cyane Jean Claude Mutuyeyezu. Kuri uyu wa gatandatu umuganda ngaruka kwezi wongeye gusubukurwa. Kuri uyu wa gatandatu rero ukaba bereye hirya no hino mu gihugu, abaturage bakaba bagaragaje ko bari bafite inyota y'uko bakora uyu muganda kuko hari ibikorwa remezo bajyaga bikorera cyangwa kubaka binyuze mu muganda, ariko kubera icyorezo cya COVID-19 bikaba byari byarahagaze. Iyi nkuru ivuga ku muganda hirya no hino mu gihugu, reka tuyibaze mugenzi wacu Mbabazi Darasi afatanyije na Serise Gatarayiha. Hari ibyishimo ku baturage hirya no hino mu gihugu kongera kwitabira ibikorwa by'umuganda bari kumwe n'abayobozi babo nyuma y'imyaka hafi ibiri byarahagaritswe kubera icyorezo cya COVID-19. Bemeza ko umuganda ari bumwe mu buryo bwiza bwo kwishakamo ibisubizo. Uwo kuri uyu wa gatandatu wibanze ku bikorwa bitandukanye. Mu murenge wa Kabare w'akarere ka Kayonza hibanzwe kukubakira, gusanira no gusakarira abatuye mu nzu zigera kuri 21 baheruka gusenyerwa n'inkubi y'umuyaga baherereye mu tugari twa Rubumba na Cyarubare. Bamwe muri aba baturage basanga hakwiye no kwitabwa ku bijyanye no kuzirika ibisenge by'inzu no kongera amashyamba. Umuyaga waraje, inzu yo mu rugo iragwa n'igikoni kiragwa, dusigara turi hanze. Ubu ibintu byose biragenda n'ibite twari twarateye byose birarimbuka, kuko ahantu dutuye ni ku gasi, ni ku gasozi, nta kintu na kimwe gihari. Hakwiye ubufasha kugira ngo nyine babashe kugira ngo batwubakire, wenda baduhe n'imigozi ikomeye umuntu yazirikisha ntibigende. Imvura yaguye irimo umuyaga mwinshi cyane, umuyaga usenya amazu urasakambura ibisenge. Ibisenge bimwe twari twanabibuze twabibonye ku bukeye. Iyi miyaga kuyirinda ni ugutera ibiti. Nubundi biti byaratewe ariko nukongeramo ibindi. Abo mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera n'abo muri Muhoza mu karere ka Musanze bo bari mu bikorwa byo gutunganya imihanda harimo n'iyangijwe n'ibiza. Covid itaraza ntabwo uyu muhanda wari wagapfuye. Umuganda aho wabaga hapfuye twarawukoraga. Uganda kuba wagarutse muganda rusange, wagarutse mu gihe gikwiriye. Twari tumaze igihe kinini kubera Covid tudahura, tudakora umuganda, kandi twabonaga hari ibikeneye gukorwa, cyane cyane ko twishimiye ko abaturage baje ku bwinshi bitabiriye uyu muganda ko batawuherukaga. Igikorwa twakoze uyu munsi dukora uriya muhanda
cyatunejeje. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Marie Vianney Gatabazi we yifatanyije n'abatuye umurenge wa Ntarama muri uyu muganda ngaruka kwezi, ashima uburyo abaturage hirya no hino mu gihugu bawitabiriye. Yasabye abayobozi mu nzego z'ibanze kujya bategura hakorerwa umuganda mbere y'igihe hashingiwe ku byifuzo by'abaturage. Icyo twabonye rero mu muganda kandi twashaka kugira ngo dusabe abayobozi bose mu gihugu, nuko umuganda ugomba gutegurwa neza. Umuganda ugomba gutegurwa neza mbere na mbere abaturage bakabigiramo uruhare. Abaturage bo mu mudugudu ni bakwiye kuba bagaragaza ikikwiye kuza imbere y'ibindi mu muganda, n'iki bakwiye gukora. Niba bafite igihuru kibabangamiye, niba bafite ahantu habangamiye hari umwanda, niba ahantu bafite habangamiye kuko bakeneye igisubizo kijyanye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi, ibyo bikorwa bize mbere. Aho kugira ngo umuyobozi aze avuge ngo nimujye ku muhanda runaka kandi abaturage mu mudugudu wabo nabo badafite umuhanda uhagera cyangwa se imigenderano y'iwabo, guteganya umuganda ugategurwa mbere y'igihe ukanemezwa no mu nteko rusange y'abaturage. Kubera isiganwa mpuzamahanga ry'amagare Tour du Rwanda mu mujyi wa Kigali no mu mirenge imwe n'imwe y'uturere twa Gicumbi na Rulindo, umuganda wo kuri uyu wa gatandatu ntabwo wakozwe, ukazakorwa tariki 12 z'ukwezi gutaha kwa gatatu. Muri ibi bikorwa by'umuganda abaturage basabwa gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Mbabazi Dorothy, Televiziyo y'u Rwanda. Urakoze cyane Mbabazi Darasi. Dukomeze mu makuru yacu. Intumwa 12 zo mu gihugu cya Centrafrica zagira uruzinduko rw'akazi mu Rwanda rugamije kwiga uburyo bwo gusubiza abari abasirikare mu buzima busanzwe zarushoje zishimira amasomo akomeye zabonye nyuma yo gusura ibikorwa binyuranye by'abavuye ku rugerero hano mu Rwanda. Intumwa rero za Centrafrica zivuga ko ibyo zabonye byaberetse ko impamvu u Rwanda rwageze ku bikorwa binyuranye by'indashyikirwa birimo no gufasha n'ababahoze ari abasirikare b'u Rwanda bakaba barasubijwe mu buzima busanzwe. Tugiye twishimye cyane, tugiye tujyanye ubumenyi nyabwo twigiye hano, tugiye kandi dufite ibyo twumvikanyeho na komisiyo ya demobilizasiyo y'u Rwanda, kuko twemeranyijwe mu buryo bw'inyandiko kuzafatanya mu bikorwa byacu, kandi ndibwira ko mu gukomereza hamwe ibyo bikorwa ari naho tuzagenda tumenyera byinshi kandi tunabyifashisha mu gihugu cyacu. Madamu Nyirahabimana Valerie uyoboye komisiyo y'igihugu yo gusubiza mu buzima busanzwe abahoze mu ngabo avuga ko u Rwanda rwabahaye ibyo bari bakeneye byose, ariko kandi rukaba rwiteguye no kuzakomeza kubashyigikira. Barishimye cyane kandi bashimiye ibikorwa byinshi twaberetse, ariko by'umwihariko kugira ngo dukomeze tubafashe muri urwo rugendo twabateguriye inyandiko isobanura neza ibigomba gukorwa kugira ngo icyo gikorwa bazakigereho bazagikore, ndetse n'intambwe zose zigomba guterwa muri icyo gikorwa. Hanyuma iyi nyandiko bakaba bayijyanye iwabo, tukaba tumaze kuyemeza, bagiye kuyereka abayobozi babohereje. Nibamara kuyemeza hazakurikiraho gahunda yo kubakorera imishinga, kuko gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikari ntabwo ari ibintu bikorwa n'umuntu umwe gusa, ahubwo bisaba imbaraga z'abantu benshi. Navuga rero ko muri make ikivuyemo ari uko bishimye kuko icyo bashakaga barakibonye, noneho ikivuyemo nanone tubahaye ni iyo nyandiko isobanura neza inzego ndetse n'intambwe zigomba guterwa. Ni Madamu Nyirahabineza Valerie akaba akuriye iyi komisiyo. Dukomeza amakuru yacu. Bamwe mu baturage b'akarere ka Ngoma bafashijwe kuzamura imibereho yabo binyuze muri gahunda zinyuranye zigamije guteza imbere abaturage, barimo barifuza noneho ko bahindurirwa ibyiciro by'ubudehe, kuko hari aho bamaze kuva n'aho bamaze kugera. Bakavuga ko baramutse bahinduriwe ibyo byiciro byafasha. Ese gute? John Bicampaka. Hari abafashijwe kwiteza imbere binyuze muri gahunda zinyuranye nka VUP, guhabwa imitungo ibyara inyungu Productive Asset Transfer, girinka n'abana bafashizwa mu ngo mbonezamikurire z'abana bato, hamwe n'abatewe inkunga binyuze mu zo akarere kagenera amakoperative y'abafite ubumuga. Abo mu mirenge ya Rukira, Kazo, Rurenge, Kibungo na Mutenderi y'akarere ka Ngoma baravuga imyato izi gahunda kuko zahinduye imibereho yabo. Ko nari mbayeho nari umupfakazi ufite abana barindwi,
mba mu nzu y'amabati 30 ashaje inzu yaransaziyeho ntekereza yuko ntazabona indi nzu ndashima perezida wacu utekereza abaturage be agatekereza akamenya n'abatishoboye dukora muri VUP twamaye iminsi 10 tugahembwa abana banjye abishyura mitiweli baravurwa neza ayo mafaranga nkahahira abana mbonye inka nyibyaza umusaruro nkabona ifumbire nkabona amata abana banjye bakarya bakanywa haraho navuye habi ubu haraho ngeze heza ariko ndashaka no kugera heza cyane nkava no mu kiciro cya mbere nkajya mu cya kabiri kiciro mu byifuzo by'ukuri nk'uko turi kugenda tugera nta mwaka nta myaka ibiri irimo tutarakivoma kuko turabona turi kujya heza urabona ko turi korora urabona ko ubutaka tubufite nubwo budahagije urabona ko twubatse inzu nubwo bidashimishije ariko turubatse turatuye nkorera icyabiri ku munsi muri kuvuga ngo mu minsi 10 ni 2012 bimfasha kujya mu matsinda noneho mu matsinda hagera nkizigama mu cyumweru nkizigama 1000 kugeza ubwo umwaka iyo urangiye turagabana iyo ngabanye muri ya mafaranga nakuye muri VUP angirira akamaro amfasha kugura amatungo mfite inkoko abana banjye iyo inkoko zateye bashobora kurya ku mikomoka ku matungo bagaburira amagi VUP yatumye abana bajya batagwara bwake duhurira hamwe tugakora inkweto bamwe bakazijyana mu masoko bagacuruza iyo umuntu yacuruje inkweto dukuraho amafaranga turi mu muhembe runaka turebye ko tudahomba ibikoresho n'inyungu za koperative umwe yafataga 1000 cy'akigendera undi agafata 1000 akigendera kandi ikindi cya kabiri cyatumye tubimera neza noneho nuko ubu ngubu duhurira hamwe tukungurana inama hagira n'ufite ikibazo tukakimukemurira rero ye buriya buri cyumweru cya gatatu cy'ukwezi turabapima tukareba ko biyongereye ibiro tubona rero biyongera nta mwana uri mu mirire n'iburebye abana mu gitondo twaramuteguraga akajya ku ishuri akagerayo bakabigisha baranahakuye ubuji kujijuka bakabigisha ibintu bijyanye n'ubumenyi kuririmba ukabona abana barajijutse ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma buvuga ko mu cyumweru cyahariwe kurengera abatishoboye abo bigaragara ko bakwiye guhindurirwa ibyiciro bazabarurwa bigakorwa nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'ako karere ushinzwe imibereho myiza mu Kayiranga Marie Glorieuse turimo kugenda tubona bene abo bantu icyo turimo gukora rero ni ukubarura abo bantu bose umudugudu ku wundi tukareba ko kuko ari byo kuko tugomba kureba kriteria zo kuvuga ngo umuntu yavuye mu cyiciro iki n'iki yagiye mu kindi twasanga bazujuje koko tugakora ripoti tugakurikiza uko amabwiriza bivuga hanyuma bari abantu bakaba bahindurirwa ibyiciro biremewe rwose imibare igaragazwa n'akarere ka Ngoma yerekana ko abahabwa inkunga y'ingoboka direct support ari 3,086 abari muri gahunda y'imirimo y'amaboko y'amasaha 5 bakaba 2,647 imirimo y'amaboko yoroheje ni 2,754 abahawe imitungo ibyara inyungu ni 315 abahawe girinka ni 11,000 998 naho amakoperative y'abafite ubumuga yatewe inkunga akaba 35 John Bicampaka Televiziyo Rwanda Ingoma reka twerekeze mu mikino gato ya mbere yuko tugaruka kugira ngo mukomeze gukurikirana rya rushanwa ryo gutora Nyampinga w'u Rwanda umufaransa Ale Bohaya ukinira ikipe ya B&B Hotel niwe wegukanye agace ka karindwi k'isiganwa ry'amagare Tour du Rwanda akoresheje amasaha 3:41:20 ni agace kareshya na kilometero 156 n'ibice 6 kahagurukiye ku mujyi wa Kigali ku ishuri ry'intwari kerekeza mu karere ka Gicumbi bagaruka mu mujyi wa Kigali basoreza ahitwa Karama bakunze kwi aho bakunze kwita kuri Norvège ku musozi wa Kigali umunyarwanda waje hafi yabaye Manizabayo Eric waje ku mwanya wa 8 bamurusha umunota umwe n'amasegonda 12 anahembwa nk'umukinnyi witwaye neza mu bakiri bato ibi rero byatumye umunya Eritrea ari nawe witwa Nathanael agumana umwambaro w'umuhondo yambitswe ku munsi w'ejo nk'umukinnyi uyoboye isiganwa mbere y'umunsi mbere umwe akaba yarasize umunya Ukraine rero agahita yambara uyu mwambaro w'umuhondo
Dukomeje mu yandi makuru y'imikino, tubabwire kuri shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, aho ikipe ya Rayon Sports yakinnye n'ikipe ya APR FC ku mukino w'umunsi wa 19. N'umukino rero warangiye amakipe yombi anganya usaka ubusa, ariko hari byo abafana batangaje nyuma y'uyu mukino. Ikintu cyanshimishije, abakinnyi babonye ko bakinnye bitanga ntako batagize. Ikindi nshimira, ndashimira ubuyobozi bwacu, ngashimira n'umutoza ubona ko azabikora byanga bikunda. Ikipe iraducitse, ariko ikintu kimbabaje abareba bari guserebura nimba batsinze, ikigaragara yuko basigaye barapfubye barazimye, basigaye bishimira kunganya natwe. Aba rero n'abafana b'amakipe yombi, mumvise ibyo batangaje. Reka noneho duhinire hano amakuru yacu kugira ngo mubashe gukomeza gukurikira iri rushanwa ryo gutora Nyampinga w'u Rwanda. Njye na Bonaventure Cyubahiro, reka mbifurize kugira weekend nziza.